azatakamba ati ngirira neza. Yesu yari arimo yigisha, haza umunyakananikazi. umunsi wemerere umwuka wera akujugunye mu kidege, akujugunye mu kidege. Yesu ashimwe. Mumeze neza? Amahoro y'Imana bane namwe. Ndabishimiye abababaye, abagize ibyago, abarwaye, nimukomeze kwihangana, Imana irabakunda. Munyemere dusenga Imana. Naje kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Nitwa Musabimana Fortune, abageze kuri icano bwa mbere. Hanyuma nimutera agatebe tuganire kumva ijambo ry'Imana. Dusenge. Turakubashye Nyagasani Imana, uhabwe icyubahiro, uri inshuti nziza, uri umubyeyi mwiza, uri ku ngoma ni wamamare. Ba mu ruhande rwacu, dukomereza amaboko, uturinde uturengere, duheje imbaraga z'abadayimoni muri iki cyigisho. Dusabye umwuka wera w'Imana akadusobanurira, kuboko kwiza kw'Imana kubane natwe mu izina rya Yesu, amen. Zanye intego ivuga ngo mureke abana babanze bahage. Amina, haleluya. Mureke abana babanze bahage. Imana ishimwe. Iryo jambo ryavuze nde? Abana ni bande? Mbese uri mu bana? Mureke abana babanze bahage. Imana ishimwe. Yesu afite umugambi mwiza wo guhaza abana be. Hayavuze ijambo ryiza muri Matayo, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo, igice cya 15. Turasoma duhereye ku murongo wa 21, ariko umurongo wa 26 niwe cyane turi butsindagire tuvugeho cyane. Yesu yaravuze ngo mureke abana babanze bahage. Mbese abo bana ni bande? Mbese uri mu bana? Mbese urahaze cyangwa urashonje? Imana ishimwe. Yesu akiza umukobwa w'umunyakananikazi. Yesu arahava ajya mu gihugu cy'Itiro n'i Sidoni. Umunyakananikazi aturuka muri icyo gihugu arataka cyane ati, mwami mwene Dawidi mbabarira, umukobwa wanjye atewe na dayimoni cyane. Ntiyagira icyo amusubiza. Nuko abigishwa be baramwegera baramwinginga bati, musezerere kuko adutakira inyuma. Arabasubiza ati, sinatumwe abandi keretse intama zazimiye zo mu muryango wa Isiraheli. Nawe araza aramupfukamira aramubwira ati, mwami ntabara. Aramusubiza ati, si byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa. Nawe ati, niko ko mwami, ariko imbwa nazo zirya ubuvungukira buvuye ku meza ya ba nyirabwo. Maze Yesu aramusubiza ati, mugore, kwizera kwawe ni kwinshi, bikubere uko ushaka. Umukobwa we ahera ko agira gute? Arakira. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ndashima Imana kubwira ijambo. Yesu Kristo ni umwami, kandi ni ukuri azi intama ze. Nizazimiye ajya kuzitarura, niziri kure abazizi. Mbese nizari ziri kure tutari Abisiraheli, tutaraba muri ubwo bwoko, natwe yaratumenye aratuzana adushyira mu bwoko bwe. Natwe turi Abisiraheli kubw'isezerano yadukuye mu banyamahanga, tutari kubabarirwa, natwe tugirira neza. Ni muzamurira amaboko. Iri jambo riranejeje cyane. Yesu yari arimo yigisha, haza umunyakananikazi. Ni ukuvuga ngo ntabwo yari ari muri ubu bwoko bwa Isiraheli, ariko umunyakanani araza atakamba ati, ngirira neza, umwana wanjye ararwaye, mbabarira ndakwinginze. Ngo yaratakaga cyane. Hanyuma bigishwa bakumva urusaku, bakumva umuntu arataka, babwira Yesu ngo twigendere, twikomereze, buzuriya muntu kudusakuriza, uriya nta nubwo ari no mu bacu, uriya si mu bacu. Ariko Yesu avuga ijambo, haravuga ngo icyanzanye ni bariya, nkwiriye kureba intama zanjye nazo zazimiye. Haleluya. Intama ziri kure, hanyuma nkazizana mu bana. Imana ishimwe. Uyu muntu azamuririra aramutakambira kugeza aho Yesu amubwiye ati, si byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa. Ariko uyu muntu wari ufite kwizera, umunyakanani, araza arapfukama, haravuga ngo imbwa nazo
imbwa nazo zatoragura ubuvungukira. Reka mbabwire, iki ni icyigisho gikomeye. Ni ukuri natwe twagaragaraga nk'abatakwiriye agakiza, nawe urabizi ko utari ugakwiriye, ariko Yesu kuko ari umutunzi w'imbabazi, yakubonye uri umusinzi ndetse bikabije, akubona uri umurozi ndetse bikabije, akubona uri umusambanyi ndetse bikabije, araguhamagara aravuga ngo uriya ari mu ntama zanjye. Aravuga ati nubwo imbwa nazo zibasha gutoragura utuvungukira twatakaye hasi. Mbega umuntu wari ufite kwizera, Imana ishimwe. Nawe aramusubiza ngo koko mwami, ariko imbwa nazo zirya ubuvungukira buguye hasi buvuye ku meza ya ba nyirazo. Maze Yesu aramubwira ati mugore, kwizera kwawe ni kwinshi, bikubera uko ushaka. Umukobwa we ahera ko arakira. Tuzamurira Imana amaboko. Imana itita ku moko, Imana itita ku buranga, Imana itita ku bisekuru, Imana itita aho wavutse. Haleluya! Ibasha kugukiza, ititaye ko ari umunyakanani, ititaye ko ari umunyamahanga, ititaye kuri igikara cyangwa kuri inzobe cyangwa kuri mugufi cyangwa kuri muremure, ititaye kuri ibyo. Irangiza iravuga ngo kwizera kwawe kuragukijije. Imana ishimwe. Mureke abana bafata ibyo kurya, mureke abana bahage. Imana ishimwe. Mbese witeguye kuza mu bana? Yesu agufitiye icyizere, Yesu agufitiye impuhwe, Yesu agufitiye impuhwe. Nubwo utari uzikwiriye, nubwo ntari mbikwiriye, nawe agufitiye impuhwe. Nubwo uri umusambanyi, nubwo urara mu mateme, nubwo urara mu mashyamba, nubwo urara mu byondo, Yesu agufitiye impuhwe. Imbwa nazo zatoragura utuvungukira. Dore umudamu wari ufite kwizera bituma umukobwa wakira. Haleluya! Nagira ngo mbabwire ngo nimureke abana baze barye, kuko n'abanyamahanga Yesu yaturamburiye amaboko hakoresheje umukozi wayo Petero igihe yamusuraga akiyereka Pawulo. Ndabyibuka igihe amwerekaga ikintu kirekire cyariho inyamaswa nyinshi, akamubwira ngo bagurye, akavuga ati sinigeze kurya ikizira. Ibyo byose murabizi, ariko akaza kumwereka ko n'abanyamahanga bakwiriye agakiza, ko agomba kugenda abanyamahanga nabo bagakira. Nagira ngo kubwira ijambo, namwe mwizere ko mukwiye kuba mu bana b'Imana. Haleluya! Nawe nubwo urushye, nawe ukeneye kuba mu bana b'Imana. Yesu afite ibyo kurya byiza, Yesu afite umutima mwiza. Nawe nubwo utari ubikwiriye, Yesu araguhamagaye. Nubwo utari ubikwiriye kuko uri mubi, urabizi ububi bwawe, urabizi urwangano rwawe, urabizi amatiku yawe, urabizi kurara mu ishyamba, urabizi ko witwa umwana wo mu muhanda, nawe urabizi ko utari ukwiriye agakiza. Ariko Yesu atarobanuye, yaravuze ngo nawe ngwino, uri umwana wa Aburahamu, nawe ngwino, Yesu aragushaka. Nubwo uri umunyamahanga, nubwo utari ugakwiriye, ariko Yesu arimo aratanga agakiza, arakubwira ngo ngwino uze mu bana. Haleluya, haleluya! Ngwino ujye mu bandi. Haleluya! Jya mu bandi nubwo utari ubikwiriye, nubwo nanjye ntari mbikwiriye, ariko Yesu yabonye ko ndi uwo kwizerwa, angabira umurimo we, aranzana ashyira mu gakiza. Nawe araguhamagaye, nubwo ubusinzi ari bwinshi araguhamagaye. Nubwo uri umusambanyi byakunaniye kubireka, nawe araguhamagaye. Nubwo ubwibone bwanze kukuvamo, nawe araguhamagaye. Nubwo icyubahiro wumva ari cyinshi cyane, nubwo umaze kwiga ukumva amashuri ufite ni menshi, ukumva ubuhanga ufite n'ubwenge ufite birahambaye, ariko nawe araguhamagaye, ngwino ujye mu bandi, ngwino ujye mu bana. Haleluya! Ngwino ujye mu bana. Mureka abana barye. Haleluya! Yaramubwiye ngo nukuri sinafata ibyo kurya by'abana ngo mijugunye, ariko umugore arizera. Haleluya! Haravuga ngo imbwa nazo, ariko waretse ko Yesu ashaka kugushyira mu bana. Nukuri ntago yakita ku bwoko tumeze. Simvuze imbwa wenda ngo nkwise imbwa, ariko turi kubisoma hano havuze ngo imbwa nazo zitora. Mbese yiyise yabaye nk'uciriritse cyane, agaragara imbere ya Kristo nk'uciriritse. Hanyuma uko kwizera nuko guca bugufi bumuhesha gukiza umwana we, nawe aramwakira, nawe aramukiza kubw'imbabazi ze. Kandi atari umwisiraheli, atari uwo mu bacu, niko njya mbivuga, ariko nawe aragushaka. Nagira ngo mureke
twegera Imana kandi twemere umuhamagaro w'Imana, hanyuma ujye mu bandi. Iri jambo rikubwira ngo ngwino mu bana b'Imana, ngwino ujye mu bandi, ngwino ujye, ibyo kurya birahari, ngwino ca bugufi. Yesu arakwakira ukuri kose. Wowe unyumva uri mu bihugu bitandukanye, hari ahantu ushobora kuba bitewe n'imyizerere ukumva ntiwakwakira Yesu, ukumva ntiwamwizera, ukumva ntiwamushyikira, ukumva agakiza nakaba abandi, ariko agakiza kaje iwawe. Nawe uri umwana wa Aburahamu, akira ijambo ry'Imana kandi uryizereremo. Dusenge. Ndagushimiye Nyagasani Mana Nyiringabo, haleluya. Ndagushimiye yuko uyu Munyekanani wamwumvise, ukumva guca bugufi kwe, ukamugirira neza, ukumva kwizera yarazanye, ukamushyira mu bana. N'uyu nguyu utiyumvagamo agakiza, n'uyu nteze amatwi utiyumvagamo imbabazi, mubabarire Mwami, umuzane mu rugo, umushyire mu bandi, umushyire mu bana. Abaguciriye bugufi kubwira ijambo, ubagirire impuhwe, ubababarire ibicumuro byabo, ubinjize mu mukumbi. Abamaze kwinjira nibajye kandi bahage, kuko mu rugo rwa Data harimo ibyo kurya, harimo amazu, harimo imibereho, harimo ubutunzi, harimo amahoro asendereye. Ndasengeye umuntu wese kugira ngo yakire ijambo ryawe kandi rigwe neza umutima we. Abakwakiriye wemere kuba mu mitima yabo, abagutakiye kubw'uburwayi n'ibibazo nk'uyu mudamu, ubabere igisubizo kandi ubakize. Bisabye Imana shima nizeye mu izina rya Yesu, amen. Shalom shalom. Nugera kuri channel ya M14 wumva ijambo ry'Imana, niwumva ufashijwe urifashisha abandi. Wowe utarakoze subscribe uyikore, tujye tuganira, tujye twumva ubutumwa bwiza. Hanyuma inama, ibitekerezo byanyu ndabikeneye, ushyire muri comment, hanyuma udushyigikire. Shalom shalom.